twongeye kuba ikaze bakunzi b'umurongo Nyarwanda TV kuba muje ngo tuganire muri aya masaha nyuma ya saa sita kuri uyu wa gatanu ku itariki 25 Ukwakira 2024. Iyi ngingo rero tugiye kuvuganaho muri aka kanya ni impuruza nagira ngo mudufashe mutabariza umunyarwandakazi uba mu Bufaransa yitwa Janine Urambaziki, afite imyaka 33. Hari video rero amaze iminsi acishije ku mbuga nkoranyambaga asaba yuko umuntu wese wamumenya akamenya na bene wabo bari mu Rwanda ko yabahuza. Avuga yuko yavuye mu Rwanda mu 1991, ava mu Rwanda ajya mu Bufaransa ajyanywe n'abantu atavuga amazina baribo, ariko ngo icyo gihe mu gace yarabagamo inkotanyi zari zarahafashe, ariko n'intera hamwe cy'abandi bagome baratangiye kwica abatutsi muri ibyo bice. Hanyuma ngo zimutabara ari mu mugongo wa nyina, nubwo zamutemye mu bitugu no ku kibuno, niko avuga. Hanyuma kubw'amahirwe abagira neza bamujyana mu Bufaransa, ari kumwe yari umwana umwe mu bana 32. Aho bagereye mu Bufaransa rero baje gucishwamwe imirwi, gufatwamwe imirwi, batanu nawe arimo bajyanwa mu gihe yitwa Strasbourg mu Bufaransa. Bagezeyo bane bagenzi be bari kumwe babonerwa imiryango basubira mu Rwanda, ubu babana n'imiryango yabo, ariko we asigara nta muryango arabona wamwakira mu Rwanda. Ntabwo avuga niba afite umugabo cyangwa abana, ariko icyo avuga nuko bagenzi be bane babanaga bo bamaze kubona bene wabo mu Rwanda bakaba babana nabo, we akaba ari inzangana gutyo atazi akanunu ka bene wabo. Asaba rero yuko umunyarwanda wari we wese cyangwa se undi muntu wamufasha kumenya bene wabo, cyangwa se na bene wabo baramutse bamubonye kuri video zacu cyane iz'abandi bamwibwira, kuko ikindi nuko ateganya kuzaza mu Rwanda mu cyumweru gitaha ku itariki 29, ndakeka azaba ari ku wa kabiri w'icyumweru gitaha. Ibintu byabaye mu Rwanda benshi murabizi, byari ibintu bikomeye. Wagize amahirwe akarokoka kakaba kiriho abishimira Imana. Harimo na bamwe batanye n'imiryango yabo, sina Urambaziki Janine wenyine, hari abandi bana b'abanyarwanda ba mu Butaliyani barakuze babaye abantu bakuru, bahora basaba yuko bakwemererwa kugarurwa mu gihugu cyabo. Baragiye barererwa mu bigo by'ababikira by'abihaye Imana aho mu Butaliyani, ndetse bamwe bahawe amazina y'Abataliyani, ariko buriya gakondo y'iwanyu niyo y'ingenzi. Bakaba rero bifuza yuko bagarurwa iwabo. Ewo Urambaziki ubu ngubu ibyo byamaze kugera mu maboko ya Ibuka, kuko mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatanu nasomye ku kinyamakuru cyitwa Tarifa Rwanda yuko perezida wa Ibuka yitwa Dr Philibert Gakwenzire avuga ko ibyuriya mu Nyarwandakazi babimenye, bakaba barimo bakorana n'izindi nzego zo mu Rwanda kugira ngo barebe niba hagira umwe muri bene wabo wamenyekana bakaba babahuza. Gakwenzira avuga yuko bizakorwa binyuze muri ibyo yise network zayibuka, ubwo hari ni mu magurupe y'abarokotse jenoside atandukanye, haba Ibuka yo mu Rwanda, haba na Ibuka yo mu Bufaransa, kugira ngo harebwe niba hari umwe mu bo bafitanye isano wamenyekana. Ubwo rero turifuza ko namwe aho muza kubonera iyo video mukumva ubutumwa bwe n'icyo asaba, wamureba akamumenya cyangwa se agacishiriza akagenekereza akabona iyo sura si ubwa mbere ayibonye, yagira umusanzu atanga kugira ngo umunyarwandakazi abonane na bene wabo. Nta kintu kibaho cyiza nko kugira ngo ubone bene wanyu, abo bene wanyu muhoberane. Reba imyaka ibaye 30 jenoside yakorewe abatutsi irangiye, urumva yanagiye na mbere yaho yuko jenoside nyirizina iba, nubwo muri ibyo bihe hari abatutsi bicwaga mu bice bitandukanye, cyane cyane ibice by'amajyaruguru y'u Rwanda, iriya za Byumba na za Ruhengeri. Ubwo rero agize amahirwe akabona be, yaruhutse umutima kuba ukuze cyangwa se warabyara ariko utazi inkomoko yawe. Ubwo rero turagira ngo murebe video, ntago ari ndende, ni video ishobora kuba ifite nk'iminota nk'ine 5 cyangwa ingahe. Murebe iyo video mwumve ibyo uwo munyarwandakazi asaba. We nta Kinyarwanda azi, avuga mu Gifaransa, ariko hari umubyeyi uri ku ruhande rwe usa n'ubisobanura mu Kinyarwanda. Bonjour, je me présente, je suis Janine Urambaziki, j'ai 33 ans. Muraho, nitwa Janine Urambaziki, mfite imyaka 33. Je fais cette vidéo de présentation pour essayer de retrouver un membre de ma famille. Iyi video nyikoze kugira ngo ndebe ko nshobora kubona umuntu mwene wacu.
Je suis arrivée en 1994 avec 32 enfants en France. nageze ino muri France muri 94 n'abandi bana 32. On est arrivé à 5 enfants à Strasbourg. Abana batanu babohereje Strasbourg. 4 enfants ont retrouvé des membres de leur famille au Rwanda, sauf moi. Abana bane muri abo ngabo twari kumwe babonye bene wabo uretse jewe. 30 ans après, j'exprime le souhait de vouloir retrouver des membres de ma famille. Imyaka 30 irashize ndumva nifuza kubona ko nashobora kubona bene wacu. D'après le FPR qui m'ont retrouvé, j'étais sur le dos de ma mère. D'après les militaires nkurikije ibyo numvise ngo abasirikare b'inkotanyi baba baravuze nari ku mugongo wa mama qui était décédée. Ngo yari yapfuye. J'ai eu des coups de machette au dos et à la fesse. Nakomeretse ku mugongo no ku kibuno kubera imipanga bankubise. Je souhaite retrouver ma terre, donc je vais faire un voyage le 29 octobre au Rwanda. Ndifuza kumenya ubutaka bwanjye aho navukiye, nzajya mu Rwanda kuri 29 z'uku kwezi kwa 10. Et j'espère grâce à cette vidéo pouvoir retrouver un membre de ma famille. Nizeye ko iyi video izamfasha kubona nka mwene wacu. Merci de diffuser cette vidéo. Muzaba mukoze cyane ni muhererekanya iyi video pour nous faciliter les recherches. Kugira ngo bimfashe kubona gushakashaka. Merci à vous. Murakoze cyane. Tukaba rero tubashimiye kuba mukomeje kutubera indahemuka mukareba ibyo Umurongo Nyarwanda TV ubagezaho, tubizeza yuko igihe cyari cyo cyose tuzajya dukomeza tuganire. Abatarakora subscription ngo bakandeho babikore, babisangize bagenzi babo, dukomeze tubane ku Murongo Nyarwanda TV. Murakoze.